mwaramutse neza mwiriwe neza bitewe naho muherereye nkuko bisanzwe ndi Chantal Hakiza mama w'abana batatu ndi Marie maze imyaka 14 nubatse ntuye muri Amerika muri leta ya Georgie Atlanta niho imana indinde ngiye n'umuryango wanjye ya so rero nkuko bisanzwe mpuzi ko nigisha ibintu by'ingo n'ibintu bijyanye n'urukundo uyu munsi wa none nibyo nanone tuje kongera kugarukaho kuganira uyu munsi wa none ndashaka kuganira n'umugabo yubatse umugore yubatse na wa musore we na wa mukobwa wo wifuza kurushinga uyu munsi ndaza kubahereza video ndaza kubahereza video imwe ikubiyemo ibintu byose nagomba kuvuga uyu munsi wa none. So rero uyu munsi turi kwiga kuri communication. Turi kwiga kuri communication ibiganiro hagati y'abakundana, ibiganiro hagati y'abashakanye. Ubundi mfite groupe ebyiri, mfite groupe y'abifuza kurushinga, nkagira groupe y'abubatse. So rero buri hose angira inyigisho ngomba gutangamo buri gitondo uyu munsi ni kuganira kuri communication kuganira ku biganiro hagati y'abakundana hagati y'abashakanye byose rero ndagira ngo nze kuza kubikoraho byose ubundi ibiganiro ni ngombwa cyane y'abantu hagati y'abantu bakundana hagati y'abashakanye kubera ko umenya icyo mugenzi washaka iyo umuganirije umenya ibyo ari kugushakaho noneho ndaza no kwitsa ku bantu abasore bari gutereta muri kino gihe abakobwa abakobwa bari guteretwa muri kino gihe hariho ukuntu umusore ashobora kuba yakuganiza wa mukobwa we akakubwira ngo nagukunze kubera ko umuko umpungu wenda ntago afite amashuri menshi wenda ntago afite akazi keza wenda ubuzima bwe ntago bumeze neza ugahita umushibura cyane umwirukana cyane ngo nge ntago mberanye nawe nge ntago igihe kiragera so ni byiza yuko ugomba kumenya yuko ugomba kumubwira gahoro gahoro kandi ukamubwira utuje kuko kumubwira usa naho umutuka menye yuko bikwicira isoko niyo mpamvu abakobwa benshi bari kugumirwa muri kino gihe kubera ko badasi kuntu bagomba kuganiriza abakungu bari kuza kubatereta kubera ko umuhungu naza kugutereta warangiza ukamutuka ukamubwira nabi azagenda abwire n'abandi bose bazaguma gutinya so wendi ngapo ageze mu myaka 50 utarashaka kandi ari wowe wabyiteye hanyuma noneho tugende dukore kuri ba bantu nabo bamaze kugera mu rukundo bari gukundana umukobwa n'umuhungu bari mu rukundo barakundana ariko communication ntayo bagira hagati yabo ibiganiro byabo ntabyo bafite hagati yabo reka nkubwire rero wa muntu we wowe wa mukobwa uri kundeba wa musore uri kundeba muri uyu mwanya uyu muntu mukundana reka nkubwire ikintu gerageza uko ushoboye uko ariko kose kugira ngo communicate nawe kuko nudakomunika nawe neza ibintu byose bizapfa urukundo rutarimo ibiganiro rurapfa rwose rero menya yuko umukunzi wawe aragukeneye mu gitondo umenye ko yabyutse hagati mu munsi umenye ko amakuru ye ku mugoroba agiye kujya umenye yuko yaryamye neza agiye mu gitanda neza n'usuzicara umari misinga utavugisha umukunzi wawe ngo uri mu rukundo no no mu buzima busanzwe ahangaha tugenda kugira inshuti n'izi nshuti ubufite ndagira nkubwire ngo uyu muntu w'inshuti yawe atakuganiriza cyangwa atakugira gute atakubwira amakuru ye atagusuhuza atagira gute nta nubwo biri ngombwa kugomba gutunga inomero ye nkanjye ngewe nk'inshuti ntajya tujye tuganira tutayubwira gute ntago ntunga inomero zabo kubera ko buri muntu wari wese ntunze mu telefone yanjye mbashaka kumenya amakuru ye abareba status zanjye bose mba numva yuko ari inshuti zanjye wenda nkuko wenda bashobora kuba banafata wenda ko ntari inshuti zabo ariko nzi ko kugira ngo utunge inomero y'umuntu ni ukubera ko ubugira gute ubushaka kugira gukomunika n'uwo muntu uko byagenda uko ariko kose rero niba ukundana n'umuntu menya yuko mugenzi wawe akeneye yuko ugamba kuganira nawe nubwo mwamuri mu rukundo mutarashakana bwira mugenzi wawe icyo ugiye gukora niba ugiye ahantu kanaka niba ugiye mu isoko niba ugiye ahagana hehe bwira mugenzi wawe umubwire ati sheri nturi buze kunshaka ntabwo uri buze kumbona ndaba nagiye mu isoko ndaba nagiye n'abashuti banjye hanze ibyo ngibyo bikomeza urukundo noneho kubashakanye umugore n'umugabo reka mbabwire ikintu niba utavugana n'umugabo wawe niba utavugana n'umugore wawe umenye ko ibintu byose byamaze gupfa urugo rugiye gusenyuka gaho ejo bundi bitanatinze rwose urugo rurasenyutse burundu ni byiza niba mubana nk'umugore n'umugabo
ntago mugomba kubana nk'aba roommate, ntago mugomba kubana nk'abantu babana gusa kugira ngo basharinge bills. No. Mugomba kujya muganira. Mukiga kubibazo biri mu rugo rwanyu. Umugabo akamenya uko abana bameze. Umugore akamenya uko abana bameze. Sibyo. Niba hari icyo ugiye gukora, niba ari bene wanyu ugiye gufasha, niba ari iki, ntagomba kuvuga ngo umugore agomba kugira utuntu twe ngo twa ku ruhande, ngagomba kugumana ngo n'umugabo nawe agomba kugira utuntu twe ku ruhande. Reka nkubwire ikintu, iyo byamaze kugenda gutyo, buri wese afite utuntu twe twa ku ruhande, urugo ruba rwasenyutse. Ntago mukiba muri umuntu umwe. Ubundi umugore n'umugabo iyo bashakanye bahita baba umuntu umwe. Rero ntacyo ugomba guhisha umugabo wawe, ntacyo ugomba guhisha umugore wawe. Niba hari ikintu ugiye gukora mubwire, niba hari ahantu ugiye mubwire. Reka gukora ibintu ku giti cyawe. Kubera ko gukora ibintu ku giti cyawe nibyo biri kwica byose. Rero umva yuko mugenzi wawe aragukeneye, akeneye kugana nawe. Niba ufitanye ikibazo n'umugabo wawe, mubwire ko hari ikibazo, mugomba kwicara hasi mukaganira. Apana kwicara mu nzu umeze nk'ibiragi mwese. Umwe yicara hari mu nguni, n'undi nawe yicara hari mu nguni, buri wese ari mutwe, buri wese ari ku telefone, undi nawe afashe ibiryo ho kugira ngo mwicare ku meza musangire. Umugore n'umugabo bagomba kwicara hamwe ku meza bagasangira, bagatamikana, bakagira gute, bakaganira, bakamenya ubuzima uko bumeze. Ahubwo umwe akaba yicaye hariya n'isahaniye, n'undi nawe yicaye hariya n'isahaniye, hariho kapo nyinshi zimeze gutyo. Icyo ni icyaha mu rugo. Ntugomba gukora ibyo, ntagukomba gukora ibyo bintu wa mugabo we. Wa mugore uri kunyumva? Umugabo wese narababwiye ngo umugabo wari we wese utaguhereza ibiganiro abafite undi muntu aganiriza hanze kandi w'igitsina gore. Attention. Umugore wese yanga ibiganiro mu rugo rwe abafite undi muntu aganiriza hanze kandi w'igitsina gabo. Ntuzambeshye ngo ntagushaka kugana n'umugabo wawe akubera ko umva udashaka kugana n'umugabo wawe. Ntuzambeshye ngo ntagushaka kugana n'umugore wawe ngo kubera ko ngutagomba kugana n'umugore wawe. No. Ufite undi muntu muri kuganira hari ahanze. Ufite undi muntu muri kuganira. Uko byagenda uko ariko kose, umuntu wari we wese akeneye umuntu agomba kugana nawe. Akeneye agomba kuruhukiraho. Niba uvuye ku kazi, anje n'umutware wanje, iyo mvuye ku kazi ndaza telefone nkarambika hasi kubera ko mbanzi ka mfite amakuru menshi, nanjye kandi mba mfite amakuru menshi. Ubundi niko byakagombye kugenda ahantu hose, relationship yose niko yakagombye kugenda. Guhora ufite amakuru umugenzi wawe, guhora ufite amakuru umugabo wawe, guhora ufite amakuru umugore wawe, ukamubwira uko umunsi wagenze, ukamubwira ibyo wahuye nabyo. Urumva? Uzabaze bari abantu batagira abantu bagomba kuganiriza. Hari abantu babaho badafite uwo bagomba kuganiriza. Byaramuyobeye neza neza burundu. Avuga ati ngomba kuganiriza ndi. Uzikunda bafite agahinda. Umuntu wese rero afite uwo agomba kuganiriza mu buzima bwe. Rero niba uri mariye, ganiriza umugabo wawe. Ganiriza umugore wawe. Niba gukeneye uboneke cyane kurushaho. Niba uri mu rukundo n'umuntu, ganiriza umukunzi wawe, ganiriza uriya musore mukundana, ganiriza uriya mukobwa mukundana. Ndagira nkubwire ngo hagati aho ngaho muzajya mumenya ibitari kugenda n'ibiri kugenda. Ariko mutavugana ntago mumenya ibiri kugenda n'ibitari kugenda, sibyo? Rero ndabinginze abantu mwe muri mu rukundo, communication ni ngombwa cyane mu rukundo. Bantu bubatse umugore n'umugabo, communication ni ngombwa mu rugo rwanyu kubera ko uzamenya ibyo mugenzi wagushakaho, uzamenya ikiri kubabaza mugenzi wawe, uzamenya ikimushimishije. Reka kwicara mu nzu ngo uvuge ngo buri muntu wese agomba kugira utwe. Kubera iki utabaye wenyine? Kubera iki wagiye muri urugo rukundo? Kubera iki washakanye n'uwo muntu? Niba wumvaga ugomba kubaho wenyine, ugomba kugira utuntu twawe. Wagomba kuba wenyine. Ntuzane undi muntu mu buzima bwawe. Rero niba warazanye umugabo mu buzima bwawe, ukaba warazanye umugore mu buzima bwawe, ugomba kumuganiriza kuko nicyo kintu abereye aho ngaho. Niba ukunda n'umuhungu, niba ukunda n'umukobwa, ugomba kumuganiriza kuko nicyo wamuzanye mu buzima bwawe. Imana ikomeze kuba umugisha, ndabakunda cyane. Bye bye.